Ubundi bahanzi kuri Danny Lee. Danny Lee. Mhm. Hanyuma wowe vugana rya rindi bro cyandi vuga. Ubwo ngubwo reka tuhave kaminuza bimeze bite mwarayjoininze cyangwa nago mwarayjoininga reka. Happy. Kirekanye na wanyuma. Ubwo wanyuma. Rimwe na bayi wanyuma. Bikomeza gutyo nyine. Nza kwisanga football yaragiye nkazahene. Kwa vuki iminsi biritandukanye for real. Wowe na David. You already know my people out there. Yadim Komiya got bad boy shot, a cooler believer, champion, most a conqueror for Ray. The teacher, the preacher, conductor, vibrator, Mr. Dreams, the top baddest, top connector, the true monster, the true hustler, the humble man, the most unusual guy, the motivator, the most top baddest, number one, the extravaganza. I live the life I love, and I love the life I live, the top shatter number one twin. The top shatter number one, Liam Twin. The top shatter number one, Lian Twin. Sinzi niba mubyumvisha uburyo mbivuze. Uyu nguyu ubanza yitwa Niyo Niyonzima David Liam. Uwo hakurya kitwa Niyonzima Daniel Lian. Ndagira ngo mubyumve mubashe no kubitandukanya. Uyu nguyu ubanza yitwa Niyonzima David Liam. Uri yo hakurya kitwa Niyonzima Daniel Lian. Ntabwo ari Lian, ni Lian. Umwe ni Liam, undi ni Lian. Hahera uwa mbere hahera M, undi hagahera N. Liam Lian. Ni impanga kuzitandukanya bigoye cyane. Ariko ibihungu biratwika koko. Reka mbere kuri Lian, ndakwakire kuri ako TV show. Yo man, welcome my bro. Meze fresh? I'm cool. Na gukibona. Liam, wowe meze fresh? Eba, gakeye biragaragara. Yo bigaragara inyuma. Imbere nta kibibuza tu. Ariko ari we ururara kurusha Lian. Oya. Imuhunga amabara yakoze menya, nuwanyongera imyaka igihumbi. Nta kugeza ku mabara yakoze. Ndanamwubaha ahubwo ndamutinyura. Gatose ni ndega kuruni. Ni nge mutoya ntago ndi ari nge gatoya ni nge mutoya ubona ntago ndi gatoya ni nge mutoya niwe mukuru uriya niwe gakuru nge mukuru reka mere kuri gakuru ne ni ngumva abara bakoze ngo ntabwo ni bya bindi bavuga ugasanga nyine ahantu hose uhora yorata uhora yo wabiciye ubundi ubundi kari cyakimwe Kari cha kimwe. Ngo mabara wakoze ngo ni. Yari yo bavuga imyaka 100 numva ntanayi. Irahari. Reka Liam twemeka yemeza. Imyaka 100 se. Shekereka abandi babanje kera cyangwa bazaza imbere ariko kuri ubu nta myaka 100. Ntayo kabisa. Ntayo wayigera ryari se man. Hasa uzagira nk'ingahe? Nyinshi ze. Yesi imenya wende Imana ifite ukwayo yabipanze byiza ngira uti mugaragu wanjye ngwino ndagushaka ariko ubundi mbaze imyaka nzagira ni nka 99 ariko nta jana ma nshobora kuzagira 99 najya kugira uw'ijana wenda ngagarukira nko ku mezi 11 ukwa 12 ntikuzure nyine nkahita nshomoka Lia uramwumvise ngo mugaragu w'Imana ibi navuze urabyemera ni umugaragu w'Imana twese turabana b'Imana eh si yose muri rusange Eh monatari si yose ko ari abantu muravuga ati this nigga za satan. Nyawe ati tipe za binga satan kabisa nagakorera imana. Kawe ati se kigani ni bigizwe n'abantu sinzi umore wabo ariko akabona nyine ari abantu sti ba bavanga ibintu bavuga ati nyine muri ba bandi satan yohereje ngo tu barahari se barahari mani uko ibikorwa byawe ubu bize reka hari uwo mwicaranye This guy. Niyitege ibiza kuvamo feedbacks ziza kuvamo nshobora gukurwamo ijisho ariko mvuze ukuri ko umukozi wa dushobora kuba twicaranye ariko ngo ntago bajya babura baba ari moto baturimo izi ni impanga rero umwe yitwa Daniel undi yitwa David ariko amazina bo wiswe na papa na mama ni Niyonzima David Liam hanyuma akaba Niyonzima Daniel Lian niyo mazina yabo hanyuma rajya mutubwire n'utuzina babaziho wowe bakoze ukaye kazina Lian
Rundi banzi kuri Danny Lee. Danny Lee. Lee. Mhm. Hanyuma wowe vugana rya rindi bro cyandi vuga. Zidane. Yego. Wowe. Ye nubundi ni David Liam tu. Ni David Liam ariko ka kandi banyitaga mu rugo. Nubiyo nsubiye yo. Gusanga mani ukumva ntago inchuti zawe zizi ko muri mugo ariko bakwita. Gasanga isari vuga wenda ari nko kuri phone. Banyita Zuzu. Mu rugo banyita Zizu. Mani biri fari nyine ko abantu benshi bambwiye ko ari n'iry'abakobwa ariko banyita Zuzu nyine. Na kazina ka Zidane, Zidane wa kera urabizi yitwaga na Zuzu. Yo tuvuka Zizu yari we Zidane. Anko wacu rero twavutse yaraje avuga ati tipe bazakina umupira kabisa. Avuga ati umwe ni Zidane ko yari ko kubera ko ari umuntu umwe. Biriya ni Zizu. Eh niho kazi Zidane katuruka. Ko kazina niho kaje. Ariko narana nawe kinye nuko bitakomeje. Ko nyine babonaga turi abantu ducaba ko dufite future muri football. Yaje gupfira hese. Yaje gupfira ko mane ya hasa ya futu. Ifite abantu bayishoboye. Ntago byaranani. Nibwo byagenze bite se? Byaranani urumva? Nakinye futu ariko nkabona ntibiza. Nakora nunkareba icyajya abapeti bazi nyine babandi nitaba hasla muri football baba bajya gukina kuzuba rimwe ribiri cyanye ngirabaga niryame ko nagiraga ibitotsi abona none ni ibintu bidahura nahuza nuko ngende umwana buriya nikundiraga gushushanya ntago ibintu bya foot byari bindimo cyane yavuga ibintu njyamo bakamvuna batahandira Grand Fred by the way yari umukoci kaduhara dushyiramo gukina ako umva ibiza njye ngiyeyo ntago nakina ngo ntaye nta gikomere kandi yo nifitiye ka creyo ndashushanya bigakunda so why not se ntaje mbireka nkaba nibireye mu rugo nshushanya bikomeza gutyo nyine nza kwisanga football yaragiye nkazahene reka ntiyagarutse kandi abana twakinanye bari mutu bari mu ntare bari rapi mu ntare ni benshi bagire bamuzungu Zidane we byapfiriye umva kuko ngiye rero ngiye umuntu wa nyuma njya gukina anyibye godio anyibye godio yari cyashye nayiguze nyikina na nk'icyumweru kimwe ntavugo wayibye ko ashobora kumuvuga aya de yarahindiye na life style kugisubuze gutyo Aibaba bazikwi kwiba. Cha umuntu nageze mu rugo. Awe yavundi bintu. Ni kuzibwa godio. Bahanguriye nakuzema gasinekazi nkigira kubye. Ambarishe ndi nkweto bangurana mu ngura gasinekazi niko kare kagezwe. Aje njya yang life kubye. Genda bivamo gutyo. Ni kubyina nibyo duparitse jo bundi no turagerageza rimwe na rimwe nk'uduca range ariko kwakomeje ibyo kubyina cyane yego turimo byo byari biturimo na vibe kuva kera turi twiga muri primaire ikwakunda ikigo giserukirwa n'ibintu bagaseruka twara ababyinnyi b'ikigo ya birangira rero twibereye ababyinnyi hanyuma tujya kubiparika rero twasanze nyine hari ibintu nyine ikarica yacu n'ukuntu tumeze ntago turabo turabo kubyina imbyino nyine kujya dushimisha umuntu atwishyure amafaranga nkayo batanga. Tubati man time na spending hari ya nabana mbana ko zina bihasoze nakicara mu rugo nkareba ikintu cyangirira akamaro cyangwa se nkareba ikindi kintu nandika. Ababyinnyi muri rusange bagira haso buri hazitandukanye kubyinira abantu bakakwambura n'iki two tuntu twinshi rero twagiye tubamo nkabona ari abaci twabyinaga bagikomeje umutima. Ako nyine byagize ngo ndavugana imana this is not who am I kabisa tugomba kugabanya niba tubibona nko kwishimisha twebwe ka dukore twishimisha pana kuvuga ngo tujye gushimisha abantu ku rungurungu. Okay reka duhurebe ibintu bimwe na bimwe muhuje tuze no kugera ku byo mudahuje nubwo muri impanga reka duhere ku myambarire kuki mwahisemo kuza mwambaye gutye ndabona Liam yambaye iribara ntago ndi ibara harya ni dressier man dressier ni wa type ni we manager wanje ni wa bicyo kwambara
ibintu bijyanye no kwambara niyo ntekerereza. So inkweto z'umweru zo mu bwoko Air Force ni isogisi ry'umweru, amasogisi yo ndabona ahuye, hanyuma udukabutura ubundi ni tumwe udahuje ibara. Iryo bara ryewe ni irihe? Liane Bleu Fonce. Bleu Fonce, Bleu Fonce. Na white udupira two mwadukoresheje izi ututuntu ni kwa kundi nyine wa wicaye ko umuntu agira impano nyinshi muri mu mpano zo gushanya nagiraga no kwimagina imyenda ya kwimagina ikintu nyine abantu badasanzwe bakora bambara natekereza uburyo nagikora. So nigeze kwibaza ngo kuki umuntu ama Westberg yaje mwarayibonye ama Westberg azo mwarayibonye ngo kuki umuntu yagira bag ahora afungura why not tutagira bag kameze nka kajiru kumuka kuriho wajya ukeneye gufungura ariko utambaye nanone ijiri ya nuko ya ya sure actually nyine nayo mbikira ka telefone kugira ngo nyine ubwo nawe aho ngo harimo umufone harimo iki wowe hawe? Okay, nawe hano harimo phone ni telefone. Tujye mugatuza wowe wambayemo as chain, hanyuma Liane yambaye agasaro yigeze mikoro nambaye agasaro na Chanel. Kubera iki mutahuje noneho kuri chain? Ibingibi biterwa nuko mbihindura amasheni yo turahita dufite izo turebamo ya akareba ibijyanye n'umupira yambaye yayikundaga kundi yo nanjye nkareba ijyanye nuko meze gutyo. Look tatuwaje kwaboko kw'ibumoso mwese ndabona hano kuri David Liam hariho n'ubundi handitseho David Liam. Hanyuma we handitseho hariho Sea Wings amababa y'inyanja niyo my tattoo. Bisobanuye iki? Ni amababa y'inyanja nyine like my hand grab the sea like. Kubera iki wahisemo gushyira iyi tattoo? Ko ntabwo irazamuka ikagera hejuru. Ya nuko umu artist wanjye yarambwiye ati ushyize iyi ngiyi ubundi kugira ngo tutayirambure neza yose nzakwereka ko tutabyo. Naratekereje ndavuga kwa sinzi niba ndamutse mbivuze bifite ukuntu byakumvikana. Njye naratekereje muri njye ndavuga se nashyiraho iki kintu ntazigira nicuza. Ndavuga ubu ngubu nshobora kuzashyiraho akantu kagahararuka ko nyera buriya nkundi inkweto za Jordan ama Jordans. Ndavuga se nkereze ko ari akamaka nta kintu kaba kabuze. Jordan ni mark nk'uko izindi zose ziza zikongera zikagenda. Ndavuga ariko hari ikintu kimwe ntateze kuzahindura naba mu Rwanda naba henshi siko ntabwo ndi maneye ko ngundagira izina rimwe amazina menshi nubwo ndiwe. Noneho ndavuga nti reka nshaka akantu kiraho nyine ndavuga why not my name ntabwo risebetse even naba ngize undi muntu ntanabivuze hari ukuntu ahita abibona ko nyine izina ryawe ku kaboko wambayeho ice n'ubundi nice bracelet n'impeta ya n'impeta hanyuma hari ako kaboko k'ibumoso hariho isaha n'impeta. Bisobanuye iki kuki mudahuje hangaha ku kaboko? Reka mbibaze Liane ngewe iyi ikorana na telefone hari ukuntu telefone ntayumva iyiyita ivibra isaha yanjye ibira kuri connection impeta mwese mwambaye ku rutoki n'ubundi rumwe n'ubwo impeta zidahuye. Njye yajyanye n'isaha we nawe ndabona ntazi. Oya urumva njyewe impamvu ntabwo isaha sinzi ukuntu nyibona nyine isa sinzi impamvu ntayikunda kwa gusa ndayikunda kuyireba undi muntu ayambaye ako iyo nyambaye mba numva hari ikindi kintu nakabije tuko ntabwo nakambara ntambaye agakomo. So mu kwambara agakomo mba numva ninshyiraho isaha birayo bibaye ibintu byinshi kandi nambaye na Chanel. Avuga reka kiriya gakoma akantu kari koroheje nyine taza gukabya ngo yatwitse. Ako I didn't say that man. This guy is provoking me. Ndamba adashaka gutwika. Ubwo yabyambaye gutyo gusa. Yo ndabona ram. Linete ni zimwe. Ako zose ni njye wahashye. Izi linete zo ni njye wahashye. Aba yatekereje nyine ati akaluka kare. Bro dufite ukuntu. Iyo dukiyemo nka linete. Hari ukundi kuntu dusa cyane noneho iyo twazirikiyemo gutya umuntu abasha kumenya umwe afite rinete ziri big undi afite udusayizi duto utabeshye se ushaka ko bagutandukanye ariko nta n'ubwo hanatutandukanye
Surufuka rwo rutandukanye abantu. Actually ni ngiye hitamo my glasses. Thank you man. Thank you guys. Twagiye ku maherena. Ndabona hangaha yibumukamo ku gutwi kw'iburyo ntareriho ariko ibumoso. Yeah, ibumoso ririho. Hanyuma umusaza we hose. Nge ni gutya nyine. Mba nafunze. Ni kwa gukabya navugaga. Ariko iki ni igikabyo. Agakomoye meta. Ni iki ni igikabyo kurusha. Agakomo. Maherena. Isaha marinete urumva ko n'umuntu wahura gize uwari waryacanye yamubangamira na mubangamira kukurushara ni cyakibazo cyakindi n'ubuzima busanzwe primaire mwayigiye he mwayirangirije secondaire mwayigiye mwayirangirije kambaze Lian kwize kuri park primaire ya secondaire niga ahantu hamwe na kigo twigiye dusiga okay primaire mwiga kuri epark twiga kuri epark aho mu wa mbere tujya ku mashuri ya SYS mu secondaire yego tuvuyeyo tujya muri internat tujya kwiga mu ikukibuye ya twavuyeyo rero tugaruka ina muri SYS naho twarakomereje turarangiriza ariko mu wa gatatu muri troncom twaheze kuri epa ni Nyamirambo mu Gitega niho twakoreye troncom mu wa kane mu wa gatanu tumwize ibijyanye n'iki ese mwize bimwe computer software mwize bimwe kabisa ako nyina gasanga ikisi uramurusha manota aya kuva kera apana njewe famiye yanjye niba bari barabibona baranabizi kwa nimba nikubeshya njye umuntu uzanye muzu nzamugurira njye nabaguwa mbere umutipe akaba wa kabiri ndumva ko ntangiye no kubyaye ndo umuntu asubira inyuma ahoraga muzi imbere mu manota adusha ndumwe wa nyuma rimwe nabaye wa nyuma urumva bampinduri wabagu wa mbere ni gutabu wa nyuma we ni bya bindi bavuga ngo cyangwa ari umutuburano oya mana ari ibintu bavuga ngo ikigare buriya nubwo njeje ikigare ndakiyumva ibintu by'ikigare ndabizi ubumva n'isi Nyamirambo mu rugo twabaga hano ku gisozi zakagugu ariko none nkiga Nyamirambo na vibes z'Nyamirambo kuva kera turi abana bavugaga ko Nyamirambo ariyo Kigali ubundi ntago andi hose ntago hari Kigali aho kiragiye ba Safi nubwo bahitingaga arashyaga ratwe twajyaga tukavuga ati ha noneho ukajya kubona ukabona abana b'Nyamirambo banyuze gutya baratashye ubona ari kurunini ukabona utambitse gutyo ibyo bintu byanga bikunda bigusubiza inyuma ukuntu wagera mu rugo ukumva ushaka guhorana na wowe touch kandi wowe kwita ku byabo bari kwita ku byabona buka basanga nyine wowe uri kwita kubita kureba gasubira inyuma akaza no ukuntu nyine bo bakundaga amasho ntanye umva sho yabaye Nyamirambo cyangwa kiza niba wakizanaga mu ishuri aho kare batari kubona ndi batashye tukajyana nkareba imwe na rimwe bakagucira ubu wanyuma bravo nabaye wanyuma none kuza gufata report yari ibintu bibi confident nari mpagaze confident yo kuri ngari umwe wakera nabaye ni nko mu bantu batandatu umunani 10 ngeze ku kigo hari umukobwa w'umwisilamu sinzamwibagirwa yambwiye ijambo rindya ahantu urumva nicaranaga n'umukobwa ubu wa mbere abantu banyizereramo ko nshobora kuba no wa mbere kuko n'abarimu bari bazi ko ndi umuntu ukurikira ako ari kwa kundi nyine umunyeshuri umwarimu yigisha muri we bagira ngo mwarimu akagira ngo umunyeshuri byinjiye byahe noneho nkigera mu kigo yarambwiye ngo ko nahise nsuza umukobwa tugiye uburo twicarana twita duhura n'umukobwa araza yishimye cyane kwa mbere yihagararanye n'uwa ngira ngo n'uwa kabiri sinkamenye ko mu ishuri bavuze amanota muri classe ngeze muri classe umwarimu arandeba niba yaravuze iki cyana kimara iki niba yaravuze ibiki yaratekereje ibiki atambwira ngo genda ufate birote yawe hari bro nta n'ikintu avuze nabonye umwanya uriho njye kwihisha ubona ku munsi w'amanota umwana yabaga yateguye cyangwa ari icyangwe uvuga ati turafata birote tuyite twinyabyana amanota yashyira ababyeyi nimugoroba hashye noneho nyine nanjye nicyo kintu nahuye nacyo ariko nkibona birote naguye muri koma
yaguye mu kantu ara ntibintu na leta ntiyabyihanganira reka ntare ubu ni mu gatatu ni mu gatatu cyo giye na natashye ntagenda natashye ntataha kurumva kuginyamira kuvinyamirambo warategaka twategaga amamodoka so no najya gutega imodoka ndahagira kare bambaza ibyabaye sindasubiza iki igira inama yo kuza kwagira bya umunani agerageza buryo cyari bugere mu rugo sambiri zijo kandi turi mu nzira tutatari kuvuga ngo arantu twanyuze sambiri abageze mu rugo kwanyiraga ku gipupe mu mujyi musaza ati babitunze gutega nkwereka kare musaza yari yavize gari ubwoba eba no ngo se wewe wari wabaye wakangahe Elia yera nabaye wakenda nabaye wakenda icyo giye ko ndibuka ko muze ahise ambwira ati naba nawe ati suyuwe none baramuruze tujyaho tujya gusengesha umwana turumusengera wakatiye ko wabona barakoroza umusa baranyatuje man baranyatuje ari umudamu wajya gakunda kuza gusengana n'ababyeyi anyatuza nibyo ntaza ariko kugira ngo nemere nkire wenda ko numvaga ari wenda ari ibintu banteze cyabandoze nanye ndavuga reka nsenge byature nibyo ntakoze byature wenda nibyo bimboha bituma ntatsinda cyakoze umwaka no mu rugo bumvaga badukura mu ishuri byibura umwaka tukawusibira ngo nibwo twabayemo ibintu byinshi twebwe ku bwacu tujye ku ishuri mu gitondo kugira ngo tugere ku ishuri tutega kabiri amasaha kubiko dusaba kubyuka saa 11 kugira saa moya uri ku ishuri ariko umubyeyi akajya kubona akabona ubaye wanyu ubwo mu wa kane ntiwikubisa agashyuka bwa nk'uwa mbere cyangwa akanga mu wa kane nashatse impinduka ndavuga niba ni ikintu cyafite kuri ngiye kirangaza abantu kigatuma basa n'abangana bakanyereka ko bankunda nanjye bikandangaza reka ngiye hagarike kigiye nari mfite umusatsi nkukuraho ndavuga reka ntugushe b'umwana ndeka ibintu by'amatelefone ndavuga wenda ubu bwo naba fokasi ku masomo ubwo hari izuba kangahe naje mu wa 13 ndibaza nanjye ndakurura ndavuga ni ikintu kiri huge kabisa kuba wava ku mwanya wa nyuma twigaga turi abana 58 mbo wa 57 duca umwana umwe warwaye yararwaye kurushwa n'umwana wavuye yararwaye oya ntabwo kurusha umwana wavuye mu ishuri mu gihembwe cya mbere yaragiye kurwara ariko urumva muri 58 ari harimo batatu bavuye mu ishuri abana b'inyamirambo izo sense kitse kwabaye wa nyuma umusa bavaga mu ishuri reka twanzure wabaye wa nyuma mwakanye wa 13 igembo cy'ambere igembo cy'akabiri igembo cy'akabiri nahise nsubira inyuma aho gatamba wa 15 ariko nyine kuba ko ari bwo system yari igize igembo cy'agatatu nikubita umwaka ntago ari mwiza nabaye wa 8 ubu wa 11 ntago byari byiza bitewe nuko muzehe yari yatubwiye ko tugomba gushaka byibura mu myanya ya kangahe kugira ngo duhindurire ikigo tubikora tubiharanira ibyaba byiza nibyangendekera neza mbo wa 11 muhita mujya mu wa 5 yatujya mu wa 5 harahiye harashya nyine nk'umuntu ntabwo nabaga mu mwaka ntabwo nazaga ntabwo umwanya mwiza ariko uko biri bitewe n'uko sisiteme ari bwo yari ikimara guhinduka ababyeyi barabyakiraga ubwo ngubwo reka tuhave kaminuza bimeze bite mwarayijoyininze cyangwa ntabwo mwarayijoyininga yandi adusubiza wapi umusa wapi byagenze biteze aya yewe natangiye ishuri niga hano awuka mu wa mbere namanutse gatatu njya gutegera hepfo iriya ku gishushu umusa wapi noneho nareba abajama twigana baba bazanye uduhuma bazanye utumoteri nkavuga ni ku ndajyahe nakibuka n'ukuntu haso zo kurangiza ishuri n'amadiplome burangiye mani ikintu cyinshi intege mu kwiga kaminuza nta madiplome y'abantu batagira akazi kandi bize neza birandya ugasanga umusaza yatoboye kaminuza afite na masters ariko
Ntago na akazi. Bivuze wese urivamo ujya gushaka akazi. Eh, turakora. Eh, ubu ufite akazi? Eh. Na David afite akazi? Tukora, turakorana. Eh. Murakorana? Eh. Siko numva ibintu byose none umusigiye mubikora ni ibintu byose. Ubu ni mutereta n'abakobwa bamwe. Ibyo byose. Oya bro. Aho ngaho. Ibyo byose kandi. Hafi mana urumva ibinerega. Hari ikintu kitaba ari isini, isini yani. Murwo muri abana bangahe? Turabana barindwi. Abana barindwi. Murimo muri manga. Twari itwara umunani, twagombaga kuba imbyara umunani. Mhm. Avamo imanga zirapfa. Mama ari inda ya kabiri, yari imanga. Mwebwe se muri mfura? Oya nitwe babucura. Mwe babucura. Eh. Ubwo nuguvuga ngo hari inda yari irimo impanga. Eh. Ya kabiri. Ivamo. Z'abakobwa. Voilà. Eh. Ero Mama tubyara natwe yarasiko biri burangire. Mhm. Gwaka yatubyariye mu rugo. Maji. Mane mama eh ni cyuki ndamwemera. Oya. Umva. Mama twavuka iminsi ibiri itandukanye. Twavuka iminsi ibiri itandukanye for real. Wowe na David. Eh. Navutse tariki 8 z'ukwe kwezi? Z'ukwa gatandatu. Mvuka saa 5 z'ijoro. Avuka tariki 9 noneho mu wundi munsi saa 9 z'amanywa. Musa. Mama ari mu rugo. Nago bamujyanye kwa muganga twavutse. Bavuga ko indashyikirwa mana. Mere ni nago bibaho. Bamujyanye kwa muganga twavutse. Nagerayo yumvikana. Uburyo umwana umwe avuka nk'uyu munsi undi akavuka ku wundi munsi kugira. Uyu muni gasigaye mu. Cyo cyandi bita igitangaza tu. Ibyo bya bindi bita ibitangaza. Ibaze ko bageze mama kwa muganga. Bamugejeje kwa muganga. This guy afite nyine. Maybe ko aba nago ati ajya tiza mana ubwenge bwe tu ajya gutiza sigaye munda avuka tariki 9 wowe uvuze tariki 8 saa 5 z'ijoro avuka mu mwaka mu 1999 99 saa 5 z'ijoro tuba tugeze saa 6 nyuma y'isaha imwe tuba twinjiye ku tariki 9 uyavuka saa 9 z'amanywa tariki 9 Ayo masaha yose yanyuze mu mukecuru yibereye mu rugo. Ata ubuse yarabizi ko afite undi mwana? Yumvaga ibise bimurya. Yumvaga ibise bimurya ariko nyine nta umubyeyi agiye kubyara ibise biramurya ariko iyo giye kinyenye kitaragira ntaga byara. Experience kuri ibyo bintu. Ahubwo tuzi ko mwaza ukuntu abizi. Ndakomeza tubwire, nakomeza tubwire. Ehe. Ago yize biologiste. Saa 9 David nawe saa 9 umusaza nawe baraje. Yani ubwo nasesekaye. Ararira. Ni ukuvuga ngo wasesekaye mama taraje kwa muganga. Twagiye nkuru numvisha nge bambwiye nyine uko byagendaga bigenda. Niba ntibeshye yajye kwa muganga yatubyaye twembe. Yagiye kwa muganga twavuye. Urumva ko abananiwe mubyeyi wa byariye mu rugo na byari ngomwe ko nyina abananiwe akeneye. Mama wanyu ariho? Eh arahari. Reka tumushimire cyane ko zikorwa. Ndashyirwa kabisa. Niki wamubwira David? Sinjya nkunda kubona uburyo mvuga ntago mvugana nawe buri munsi ariko nyine arabisi ko buri giko tuvuga yambwira ko mukunda. Ari hehe? Ari mu rugo. Ako ntago tubana. Yavuga ari mu Rwanda? Ya ari mu Rwanda. Ntago mubana. Ya ntago tubana nyine mu rugo ntago tuba mu rugo twebwe. Mwarahacitse. Mwarakuze. Siko mbyita ngiye mba mbona nta myaka yo kuva mu rugo niko nyine ni inshingano zindi umuntu aba yakira akabona kugira ngo azuzuze hari ibindi asabwa niko kuhava. Hanyuma Dani wowe ni iki wabwira mama? Mama se ngiye mama ndamwemera. Mama ewana hari igihe nyine ushize kuri birthday yacu iheruka nka saa 5 z'ijoro ishira saa 6 mbizi ko nari nibagiwe ko nari mfite ama stress menshi navuye mu kazi nibagiwe yuko umunsi ari anniversaire yanjye igiye kujyamo nka saa 5 z'ijoro zishyira saa 6 numva ashyizeho call aratuganiriza tutazi ibiri kujya mbere kuri video call tugiye kumva twumva saa 6 mu kadomo ahita avuga ati isabukuru nziza abana banjye wow ese mvuga ni
Thank you man. Narize. Nawe urarira. Ntago narize. Urumva amarira y'umutemba ajya mu nda. Nge ntago narize ngusura amarira ako. Kuko atari umugabo. I don't know. Sinzi icyo nabwo. Kanu bushyizemo. Kanu ntambitsemo si neza se. Okay, to reversing it tuvuge nka ntabivuze. Umutipe yararize. Noneho nge ninje wamuhojeje. Aya ntago yampojeje. Ninje wamuhojeje. Ubwo rata twararebye. Birarangira nawe. Iyo turi kumwe mu rugo twembi. Ama emotion turebe ibintu iyo turebye ikintu kiri emotional cyane. Cyatwumva inkuru iri emotional nyine ibabaje cyatwibuka urukundo rw'abantu. Bantu tugira abantu benshi batwera urukundo for you. Kuva tukira abana hari abantu batamba ibitambo byinshi kugira tube inshuti tukabibona. Rero umuntu tumuhombye ari igihe tutekereza twicara tukabiganiraho. Twatsi mama ni gatwara mu twara muhombye kabisa. Aya yakorera mama. Nani rekarek. Nuko nta nigijejwa nta ni. Nani nigirira. Ubu urumva wari? Byakitwa iki mama? Tapfushije mama. Ikibazo cy'amatsiko. Ko wumva itariki wavukiye atari yo yavukiyeho mwiziza anniversaire gute akenshi tu abantu benshi babimenye yo yavutse nge babimenya navutse ko nyine nge ndamupostinga ubwo birthday abantu benshi amafoto yacu nta foto tugira nta foto nyinshi tugira iri singo nta foto dufite ama ari singo menshi tuba turi ko rero n'umuntu wako uzi ko turi impanga utazi ngo twavutse iminsi iritandukanye akibona ngo navutse tuvuga ati baba ji bavutse vote basaza bavutse tuba posting rero twamaze ejo bundi kuri anive yacu imana narumiwe narumiwe kabisa nabonye ibintu byinshi twarinze tumara hafi icyumweru buri munsi haba birthday kabisa abajama badahamagara ngo ino hano irizirika tumenekaho ngo ino hano bakaduturikirizaho ibintu tugeraho turumirwa kabisa uyu mwaka wo byari ibindi kabisa kuri birthday yacu tejwe n'umuntu uri ari igiba kuri ntaga ari mwe gusama ya muti parantse cyaje naye ni karumya ari karabizi impamba tsekeje karame ndimba andi makuru andi makuru ako yagukiraho mvuga nge chatakura nge nyigisha irya mvuga mana tugiriwe umuntu Tegeze ukabereza ikiganiro nimbati niko yabaye. Ntabwo twashima si ubwa mbere ni ukuri. Turashimye. Tugire nk'ibintu mama wanyu ajya abaganiza ababwira ati byarangoye mu kuvuka kwanyu ni ibihe? Kuba mu kujya kutubyara mu masaha ya mbere yari wenyine. Yari wenyine no ago ndise ngo byamaze niki ako nyine niba nibuka neza tubwiye ko nyine ajya kutubyara bise bitangira kumufata yari wenyine ikindi Dani ikindi yababwiye cyamugoye mu kubabyara kwakuze bamubwira ko tutazakura ari igihe bajyaga bamugemurira kuri umubyeyi wabyaye bajyaga bamugemurira bagera kwa muganga akamubwira ati shaye ibi ni ibyanyuma nibundi urarushyiko nuzi ntago bazakura For real turinze dukura abantu batabyizera twavutse muri bad situation baracyatubona baracyatubona kandi ko ari igitangaza ko nyine icyo gihe ntago babyitaga igitangaza bavugaga ko wenda ya minsi bigitijwe umuntu wo kuba kiriho ariko n'ubundi agiye gupfa ariko ubu bibonye ubu ngo baravuga ati mujye mushima mama wanyu cyangwa se kuba mungana gutya ko nta wabitekerezaga ko mwangana gutya yenda ya kandi nabyo koko nabyo urebye ibintu umuntu aba yaragize ariko akarinda angana uko angana nta kintu gihungabanye ni ukuri nibyo papa ariho barabana babahehe ubu batuye kuri skoro urahazi kuri skoro urahabona hariya mu nzofi ya aho bita za nyabyondo niho batuye niho bituriye karurinda hari ya mu murenge wa Shyorongi niho bituriye raboza abantu bamaze kwikorera badashaka insaku za Kigali badashaka ibintu byinshi baderanje bakavuga tube tukampinze hari ya bu niho bari hanyuma mwebwe mubahehe ubu ngubu reka mbaze Liane
Wakagugu. Wakagugu. Murabana uko muri babiri? Eh. Cyangwa hari nabandi mubana nabo? Turi ego. Turi babiri. Eh? Kabisa. Zira manga muri zo gukoresha interview mwarazibonye Elia. Eh. Cyamo sanzwe muri inshuti. Akaje si. Akaje si. En fait nge nsanzwe nziranye no. Ako this guy kucyakunda akunda. Oui oui. Urumva uwitwa Sandra muri bo dusanzwe turi inshuti. Ni inshuti yanjye ako biraho. Dusanga twahujwe nuko turi impanga nyine. Ya pako nyine nsanzwe mbazi. Ako kubabona kwa Yago ye byarantunguye. Noneho mbabona bari no gukubita utuntu tutu danse twakunda ubuslide ngo gwa kuri video nkiye ndaroga. Arahiye. Kubabona ntago uzi ko babasha no kunyonga. Ko nabonye nyine babikora nawe ni byiza. Ariko barabana. Ari abana buriya. Uri cyariya niko ari cyo gikuru gikigiriso ni. No oya urumva iyo umuntu akunda kuvuga ibintu by'amafuti akunda kuvuga amakosa akunda kuvuga amanyanga ari giye kuvuga bimutera isoni kandi noneho ngiye kuraburiza aya ntago yatuma nyine ni yagiye ku yari yari nakomeje kubona cyane yako ako kantu gakating gakuremo arantutse oya urumva agira hari ibintu byinshi aba akunda gukora naho bikaza gutuma hari ibintu abivuga ko zakomenye ibintu ngiye kuvuga umwanya utari uwanyaho wa Gakati, nakugakati. Ibintu by'imisatsi. Mufite n'imisatsi ikoze kimwe kabisa. Yabatwara igihe kinga n'iki kukimwahisemo kugira uruko n'ubundi. Look imwe ngewe ndumva nagiye muri salo ngiye gukoresha retouche bisanzwe. Njyana nawe ko ngiye nyine ntago nkunda gukoresha retouche cyane mbona retouche bituma bisa nk'iby'abada. Ya baba nkorera retouche y'amavuta. Batunze dread cyangwa babisobanukiwe barabizi dread y'amavuta nyine si isaba ko baba zifunze ukuntu byamara nk'iminsi nzifunze gutya arabikunda arambwira why not njye nabikora niwe wabimfunze byakuvuna njye nabigufasha njye ntabwo nari mfite umuntu wabinshoborera wabinkorera ariko we yaramfite so yesterday nibwo nabimukoreye yabinkoreye ubwo we byari bimeze gute mbere ko abigukorera dread zisanzwe ziryamye ndabona nabyo biri mu bituma musa cyane munyemerere mukuremo rinete none tubanze tunarebe mutambaye turi net kono mwaba musa izi ni impanga kabisa cyeje Sandrine na Sandra nababoneye impanga ariko niba bari serie nge bazi tubonana ariko nibyo ariko kuva cyari mu tipe yikunda ukobwa mana Ese ko baziranye nge turaziranye. Ese wamugaye. Ariko ntago nta nubwo nabyanze. Nivugiye ati gusa iyo nsatira ukambwira uti nshako kuba nama inshuti nabo. Mbibwiye yago kuko niwe mbasha kugera tubabwira. Ese ubu ngubu Sandro agukunze Sandrine agakunda Liane. Mwabatereta? Ntago nzi ko mbikunda. Simbikunda. Upfa gushoboka. Abakobwa babana. Nicyo kimwe n'abahungu nicyo kimwe. Iyo utereta abantu bava mu rugo rumwe, ishaba barakuganira umusa. Urumva bajya baganira ku musa barakuganira. Ikintu kizwi kitubangamira cy'abakobwa ngo nuko. Kara kantu urumva ugusanga ngusanga. Sheri wawe na sheri wawe baziranye. Ba sheri wawe bombi baraziranye none waga postinga sheri wawe akaba postinga bombi ari abasheri bawe ngo naba twinsi biwe. Aba bantu nibanganye tureke wa wundi wankize muri wo paper ye wa wundi wankize kuri pop yiwe ubu ngubu baganira iki aho utahantu ntabwo ndi bavugiye bahantu ndakeka ko bavugishe bashyira imbaraga amwe bagakora igikwiye gukorwa ariko wa updating umwana ubundi eh ubundi umwana mu update ngata updating uhita umukuraho kugashyiraho update niyo urapdatinga oya umwana ubundi ugomba kumuha imirongo umuhereza imirongo akicara avuga atari kubira nange nzi ko mfite umugabo eh eh icaye ari babandi yumva bavuga gahita avuga ngo nguyu muti bikari aracunda gakomeza ubu se mukora kae kazi turaba technicie mu by'ubwubatsi nyine bya by'ubwengineer yeah we need a company duko njemyo mfite company yange nafunguye yange kwa nawe
Yeah, I'm planning on it. Nawe niyo gahunda nafite akubundi mu busanzwe dukorera muri company ya CDL. Yeah. Okay, ibyo ari byo byose izindi mpanga zidukurikiye zirabyumva ko ntabwo izi mpanga ziraho gusa bafite akazi kandi ubona ko ari abashye. Eh, nkunda umuntu ukora. Umuntu umuntu ukora buriya nta kintu. Umuntu ukora buriya hari kintu abatandukanye yo n'umuntu udakora. Burya tujye tugira hari amafaranga bijya bivuga kenshi. Amafaranga uriya wakuvunnye burya uraryoherwa cyane. Amafaranga uriya atakuvunnye wahumva nyine ni ibintu biraho. Ariko my workmates n'abandi bantu basanzwe bazwi nyine ndi umuhasla. Umuhasla nshobora no kugenda ugasanga mu kazi cy'ukundi kuntu ntagaragara gutya kwa kazi nkora nago kanye. Naba nsa gutya. Ariko mvuga hari ahantu mfite ikintu makura, let me work hard, then ngere na hahandi bambona nk'umuntu usa nkaho ari kuri standard iri hejuru ho gatoya, havuga ariko kuba ndi kuri ya standard nuko ari aha hantu ndi atari ibi bintu atari aha ngaha nta kintu naba mfite rwose kandi umva no mani baranabivuga ngo nta muntu ukunda umukene cyangwa umunebwe usibye mama we usibye nyina mama we niwe muntu umukunda wenyine cyangwa ayibaze mumbwire mujya mwibaza cyangwa mujya mutekereza ku kuba mwashaka impanga urabona mwe muri impanga n'uko mukaba mwakundana n'izindi impanga impanga ziragora mana abasaza baragora bataguca ko twebwe twakuze sinzi niba wenda bizagera igihe bigahinduka ariko tuzahora twapanze gahunda yo kuzahora no muntu niyo nzu tuzabana mutuzaba mu izabimwe twaravuze akoze ubutuzanya abagore b'impanga bakaducana bakabiganira ngo reka tuje kureba niba abagabo bacu batuze abantu bakotana ariko tubabonye twabafata tubonye abantu bafite sereye twabafata agakora igika none si ikibazo cy'amatsiko ko muva mutazatandukana nimuba no mu nzu umwe akiyemeza kurongora mwese muzahita mufata umwanzuro wo kurongora wenda Liane aravuze ati ngiye ndumva nshaka kurongora ariko David ntabwo biramujyamo si uko bitaramujyamo ahubwo nuko iki gihe cyabo bakobwa ntabarabona erega ntabwo buri muntu abazinga igihe cy'igikwe ni iki bakabonye umuntu nyine ufite iyo gahunda nawe akabikwinjiza erega n'impanga reka mbabwire n'impanga ziratandukana none se pisco ya nimubaze pisco ya abasaza se asaza barambabaje ubu nta kintu gishobora kuba kubatandukanya ubwo se cyaba ari igiki yego byakabaye byarabaye byakabaye kuba byarabaye bitewe nuko hari igihe tudahuza inshuti tudahuza ibyo dukunda sibye ko ibyinshi tubihuza nka 98% ry'ibyo duhuje dukunda ako nyine yaba ari ibiba byakabaye byarabaye kera kabisa umuntu atangiye gukura abantu baba bamwafaringa ibintu byinshi byatuma dutadutandukana tubona ko ko nge navuye mu rugo mbere bifite uko twaje dugo nge navuye mu rugo mbere emva mu rugo mbere masuringa tutabana nyuma rero tubanye ndavuga n'ishani forever nta hantu bizacya buriya twebwe n'ibikwe kitazaba icyo gihe ajya muri Kenya wari ubaye hute twagiye urumva yagiye twarajyanye ahubwo yagiye mu mujyi umwe nanye njya mu wundi bitandukanye ngiye nabaga Nairobi sinibuka ahantu we yabaga none ni muri Nairobi ariko kure mu nkengero none aho hantu kugira ngo ugere ahantu twari turi wategaga gari ya moshi kandi nibyemeraga hari ubwicanyi buteye ubwoba umusaza rero tukamara icyo gihe akambwira ati rero umusaza aho kugira ngo nzaze umbure kankwame nzabanza tubonane rero tubonanye nyuma y'icyo gihe twasanze bitari ngombwa kongera gutandukana sha ubwo nabona akazi ntabonye azakareka nimbona akazi atakabonye ntaho nzacya naba n'umustari simube ntago bizavamo azabireka urumva atari byo ritigete none se nimujya kurongora muzarongorera mu nzu imwe na nabi n'ubukwe buzabera umunsi umwe wowe ubwo uzakunda umukobwa na Liane akunda ubwo nakunda umukobwa ntaramubona azategereza mubone dupange igikwe nabo bagipange dukore ubukwe ibyo bintu nibyo ntabwo twatandukana nyine tu n'umuntu utekereza ko yadutandukanye suzu ukuntu nyine abakobwa bakunda cyangwa abagore bakunda gutandukanya abavandimwe
aho kugira bibe wake wacunda burya nta kintu yabitwara eh wacunda ugakomeza nago adutanduka usa maraso ya numara yaba yaraguhindukiye akaba kubera mubi cyangwa akakubera umuntu utishimiye ako nyina bari amaraso ya byanyu ko numva bikomeye bitewe na hasu twabanye nago byoroshye kurekana turenze kuba turi abavandimwe twebwe turaba hasira bakundana abahasira baganira bahasira bakundana birenze ko iyi impanga zibana ari ibintu ubusanga bataganira ariko muganira buri sha sinzi ikintu namuhisha kuri aba tubonye buri atuba turi muri story nyinshi twavuze iki cya karaturogoye tarutire ko turaza gukomeza ako buri adura na story uba wumva ntago turambiwe niba je nkari inyuma turabizi ikundira ukuntu kwa kundi akaza mbwiye ati mbona punani ari inyuma punani punani oya akaza kubwira ati ari ahantu Aye bende gira ngo mutubwire ubushize nganira na Sandrine ndetse na Sandra barambwiye bati iyo impanga ari za mpanga nyine zisa ari impanga zisa ni identical twin mu gifaransa ni frère jumeau abadasa abafojimo ubwo ni identical twin hakazana fraternal twin okay baba ravukanye ariko ubona badasa Basandrine barambwiye ngo iyo ari impanga zisa akenshi iyo umwe agize ikibazo undi arabimenya akabona n'ubwo baba batari kumwe nibyo Lia ndiyumva nago nshobora kuvuga ngo mfite ikibazo ariko mba numva natekanye iyo none watahari nk'yari ahantu kure ndiyumvamo kabisa katameze neza ntago nshobora kumva undi kubabara aha ngomba numva umutima ko bitacamura mpita mvugana ubu musaza kamubaza uko bimeze nawe niko bimeze ntago byabura hari igihe wicara ukavuga se wa muntu turi kumwe ari hehe wa muntu duhorana ari hehe ko ntari kumubona hafi ugasanga nyine muri wowe ufite ikintu cyo kuvuga n'umutima wawe utari hamwe nk'ubu akenshi iyo turi mu kazi kenshi naje mu kazi ataje ndareba nkavuga se riyari he ko ntari kumubona ugasanga muhamagaye ku mpamvu zitanandeba wagiye mpaye kandi ntago agomba kuba turi kumwe n'ubundi kuko turi mu kazi ako nyine nkumva nshishikajwe no kuba namenya ahantu ari so nimenya ahantu ari ndahita numva mfite amahoro ukuntu ntuje ntarahamenya abantu biraza kugorana kuko ndaza kumva nta kintu kibi cyamubayeho wenda nkaba nta kimenya ibyari bya bindi nishyizemo byo kuvuga ngo ari hehe twarabizi ko akunda kubura nkunda kumubura ntabwo nyamufatisha nk'akenshi iyo ngeze mu rugo ntabwo dukorera muri kampani imwe nubwo dukorera ahantu hamwe ugasanga ngeze mu rugo mbere ye no guteka birangora iyo ataraza atekereza ibyo ndi burya bamubajije ikintu turi bwumvikane turageza kugishangira turyohewe cyangwa se wenda nkaba ntagiteka ntamubwiye yaza ntarye nayo hasi urumva bitaza guba bifite apeti urumva ibintu abantu bariye basangiye baganira ku munsi wagenze urumva natetse ibyo adakunda se yaza nkamubaza ngo ku kazi byagenze gute wapi atariye ikibazo cy'amatsiko turimo turaganira no ku musozo Liane aramutse akunze umukobwa Liamu ataramubona sheri cyangwa atari umukobwa bakundana hanyuma uwo mukobwa Liane akundana nawe akazaza gusura Liane ariko agasanga Liane adahari akahasanga Liam akagira uko yigenza kubera ko n'ubundi asa nka Liane Liane yaza agasanga Liam ari ku mukobwa bakundana ubwo ikibazo kiri kuri Liane wababarira Liam cyangwa ntabwo wamubabarira nta muntu uzadutandukanye Ese umuntu kuki yanyemeye abizi ko kise yamwemeye kandi ari wa Liane ikosa se ni iryo uwo muntu muri we harimo parapara nanjye ntago yampa ikintu nk'icyo nyine gikomeye cyo kungira inshuti ako kanya ngo mbyange tube inshuti ako nyine nanjye mbonye ari ibintu byagira nshobora gufatira nayo mahirwe ako kanya
ko nta mahirwe ajya ncika bara nta kintu cy'amahirwe kiya cincika atamwe ni byibura nyuma nagakubita n'iki nyuma ndakwigarura ariko wenda kawo byaka kanya umuntu bibaye usanze bimeze gutyo ku mukunzi wawe ariko ari kumwe na arakwama nyine yakora iki cyane turi nari bishaka ndi abandi batipe bazishimira ibyo wakoze ifo nyine urega aba yakoze amakosa nese yaje ntambonye agiye kuvandimwe kikisi ko bagora ari nyine nase byo mamurya ari bimwe Musarizariye nuko ituvuga ti tuti wera data ntago nka kubyo wakoze buri hani ko witereye ariko wenda ngiye simbi kunda shaka abandi bazakunda cunda gaceze okay naha dusoreje izindi mpanga zifuza kuganira na gute tubajije urukundo se urukundo eh urukundo gute umubaze cyane yemere eh tubwire Tugiri cyane bage mu tipe nshirishije mu bantu. Oya. Je nta mwana ndarambaza ariko. Nta mwana ufite igihe kireka ari nkari hano. Yana nchimuse byanze bavuga ngo urashimuta. Iyo yakemera kunde kura sinabyemera. Yana niwe mukobwa nkunda. Mhm. Aratubeshye cyane agatubeshye. Eh nago njye mbona kunda bakobwa cyazi umuntu. Mhm. Wowe ni iki cyane wemera? Je kirahari. Ariko kirahari buriya se. Oya. Kirize. Mese niba ari batandatu. Ari ku rwana rwange rurabizi. Oya none se rigiye yashyizemo code. Urumva aza kwandika ka message akaga forwardinga ngo it was you. It was you. Why? Uyu mwana wanje turitirano. Eh. Yitwa Lisange. Nanye nitwa Li. Cyakoze. Eh. Cyakoze. Wowe ntabwo uramubona? Yewe shama sinzi wamva numva nyine ni byiza kubigira mbona ni nabyiza ariko ntago ndagira umuntu numva ko nari icyo kizere ko mba numva right now ntago nkeneye girlfriend I need more than girlfriend noneho gasanga nyine umuntu nyine ramunza avuga ngo ese mu myaka itatu ishusho yanjye nayo irabiri cyangwa nibyo bindi birere mu mara amezi atatu so kavuga birenze imyaka itatu se mu myaka 10 ngene turaba turi abantu bagira family kandi kindi iyo ngiye kuvuga ngo nagira girlfriend mera kuri wa muntu turi inshuti ya nakunze ko twaganiriye kurusha gusabana nakunze ko nyine mugasabaniraho abana nyine bibagiye ibyo bitwika no urumva aha twitse umusaza life style rega niyo kigarire niyo kigari turimo mana no ugasanga nge nago nkunda wa wundi uzashaka ko dusabana cyaka umuntu uzangira inama akambwira ngo uratera imbere gute urabona amafaranga gute kwinjiza ni gute arashaka ko nyine nge ntera imbere ni ntera imbere ese nange ndaza kumugira inama umukobwa uzashaka ko mugira inama y'ikintu yatera imbere azaza nange ariko aziyemeye kwinjira ko nabo ntangira ubuntu ntari bishoro birimo ya umuntu mwagira inama nyine mukabona ko nyine ufite future muramutse mutanagumanye ukaba ari ikintu wamwibukira ukaba ari ikintu wagumana muri wowe cyo kugira akamaro so nkeneye ibyo kurusha girlfriend okay nizere ko mwamaze kubyumva twibere Century Park hano Nyarutarama turi kumwe n'impanga ebyiri haratwika abaki aboro haratwika eh ni ruzungu ahangaha tugurisha apartment ndetse na villas turanakodesha ariko ushaka kuzana girlfriend uzaze nirizanje ninde yeah so on as possible kabisa eh uzamuza nani musoka nano bana mugurira akantu mukaraga akantu hano yinkwera mere neza niba nakora abakobwa beza ntabwo yamuza kanya kise muvuze urumva rega ntago abantu oya ngewe ese ugira ngo reka ngubwire ni cyo kirakibona reka ese ugira ngo nabagabo bafite abagabo bashatse kukiyambara imita kandi nyina akangira akajya yireba akabimenya se byana biri hanze biraryoshye reka n'impeta anamimeta Oh yeah, Wundi, I got so many hoes, but she's better than. You got so many? I got so many hoes, but she's better than. Nibyo ndi twavugana nyine ngo ni inkubagaye. Urumva the reason why? Oh yeah, ntabwo ari uko, nta muntu ujyubura abantu benshi, nta muntu babura pe, nabananakubeye. Na chat tubibona. Nta nubwo ndi wa muntu waza ngugire muri chat umbwire ngo singukunda kubera chat ubonye. Wapi? Iyo wanshyizemo code ituma ngukunda bikwame. Wemenya kuri umwana wawe. Yego rat. Wowe ni gakuru nawe gato junyuzamo
Urasaza nyuzamo ngarashaka icyana n'yazabona kwa ministeri n'yazabona umetisi uvuye mu ijuru. Why not? Rega, rega mwerek. Bizaterwa. Umukobwa uzaza yujuje ko ibyo nshaka, ibyo ushaka na uzabona. Abaho. Abaho. Arahari. Reka dutegereze wenda abantu nibasaba part 2, abantu nibasaba part 2 yanyu, sibyo? Muzagaruka. Oya. Ariko yego. Ku mwana azo kuzaririmba. Abakobwa se? Abakobwa bayigaba gefe. Kuririmba. Girlfriend man ubona. Ko mutazanye nabo mwagaruka byibuze. Icyana kizaza ariko nge. Sha wompara yababizi. Wompara yababizi rero nako najye kubabisha. Okay. Ibyo aribyo byose abadukurikiye barabibona. Umuntu noneho turashaka impanga ariko zidasa. Mutwandikiye. Impanga zidasa. Impanga zidasa. Ni fojimo. Fojimo. Abafojimo. Mutwandikire tuzaganira namwe tumenye imba mutima zanyu. Ese mwebwe biba bimeze bite? Ariko ntibikureho ko namwe nubundi musa mushaka kutatwandikira. Mutwandikire nta kibazo. Mutwandikire hari abakobwa yirutse kunyandikira ari n'abajama ba bimasaka banyandikiye. Ariko banza batire batarakurikiranye ngo bambaze gahunda dufata umunsi ariko murabona ko abangaba nabo ni impanga utapfa gutandukanye ko wiboneye gutyo umwe yitwa David kereka babishaka ariko David afite makayo bukuntu gakeye ndi mwiza ukuntu noze yerega kuri mu rugo kera nasirinze kera li oya no kutagira ko nanye navuye kera niba ari ibyo ahubwo no kuvuga ngo nyine ndikundi iyo bigeze kugiye cy'akazuba nkaryama niho umwanya wagiye kuruhuka musaza ni umunebwe umwe ni Liam undi ni Lian cyangwa se David undi akaba Dani cyangwa Daniel ni impanga na barasa cyane ni ikiganiro twajyanaga nabo akanya kagiye gukurikiraho mugiye kutubyinira harantu mwavuze ngo mwakundaga kubyina ngo mwiparitse ejo bundi giye kwashyiramo umuziki ubundi mutubyinire mudukubitira utuntu twidupa